Dorad. Alongside D. Jado. Pro, are you ready? As Mark Production. Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika amarira yose narize ntiwayitagaho kandi ukuri kwanjye mu rukundo ntiwakwitaho Naragukundaga na ugakunda undi uzanyibagirwe Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika Genda wicuze wicuze kandi unyikuremo maze uzakunda undi uzanyibagirwe ko nkukunda nabikubwiye kenshi ambwira ko wandambiwe igendere ntiwari igeno ryanjye Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika Urutsiko ngukunda nkuko nikunda ntiwe byitahura kinda ndarira ndi hana nakweretse ko ngushaka kunyereka kutanshaka kujya gusanga gushaka uziko bagushaka usanga batagushaka ugaruka kunshaka usanga ntaki gushaka narabonye kamarayika kandi sinahemuka wari uzi kumpimye utaziko uhimye none dore umeze nkusaba uwo yimye wari rutarira nge sinteze kukubabarira niruhore nanjye nararitse ndahora icyo utangiyemo nicyo upimirwamo kandi urabizi kakebo kagi wa mupfu nasabye imana ngo nkwibagirwe None nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika Nje nasabye imana ngo nkwibagirwe none nakunze undi umwana utikoraho kandi agahumura akamarayika yaba igitikeraga amafaranga abakobwa mwari kuba inkende ingira igisemfatwa bitinze kandi igihe cyose ntabwo kiba kikigaruka